bagenzi banjye twajyaga muri match bamwe bakavuga ngo bakabetinga 600 bakabetinga 1000 akaba ari umuntu uri buze gutsindira 15-20 ariko nge ndavuga ati ni inkero 600 ndi buteganya miliyoni reka wenda nze guhomba muri ubwo buryo ariko ne guhomba ndi umuntu uteganya 15. Amazina yanjye nitwa Mutabazi Sam, ntuye mu karere ka Kirehe niho nkorera. Iyi gahunda y'inzozi roto nayimenye hambere ndayumva hanyuma nkajya ngenda mbibona kuri televiziyo ariko noneho kubera ko narakoze subscribe kuri TV One nkajya mbona ama notification y'uko hari abantu bagiye batsinda bakina ndavuga ati ibintu bishobora kuba bikunda. Hanyuma hari ikindi kiganiro nkunda kureba kuri TV One mu gihe kuri Rarashe mu gitondo nabwo nkabona hari abarimo gutanga ubuhamya ndavuga ati ibintu nubwo bavuga ko wenda rimwe na rimwe bitari ibintu bikunda ushobora gusanga ari beti reka nzabigerageze mbona ubutumwa bwamamaza buvuga ko umuntu agira mu mutsi akina bajya bamwongeza tiketi ndavuga ati rero ngiye kujya nyina banyongeza cyakira amahirwe muri ayo matike menshi cyane niko kujya nyina ndavuga ati reka njye nyina buri mutsi nibura amatike abiri natangiye gukina amatike abiri guhera mu kwezi kwa gatatu nkajya nkina 300 mu gitondo na nimugoroba nkakina andi 300 ubwo nabaga mfite amatiketi 3 ku munsi nasindiyeho ndakina itike ya mbere hari nka 4:12 gutyo mba mparitse bigeze nanone masaha ya 8:00 ndongera nkora amafaranga ku yindi telefone nyashyiraho ndavuga ngo nongere nyine ndakina ndatuza umunsi urangira gutyo nari mu rugo ndimo nirebera filime bisanzwe ndi kuruhuka ndeba filime bisanzwe mbona telefone irampamagaye kuri telefone ariko nditaba nyifashe ariko nayifashe irimo ivaho numva ibintu by'urusaku ntabwo twumvikanye bahita bankupa nyuma hashize nk'iminota 5 mbona SMS ntekeza ko ya nimero ariyo yari impamagaye ntawe nagombaga kubwira icyo gihe nari njyenyine so naraserebuye bisanzwe ndavuga ati Imana irabikoze ndatuza ntawe nabibwiye numva nshimye Imana mu mutima wanjye ubutumwa njye ngendera abantu n'abanyarwanda muri rusange ni uko bashishikariza kudacika intege nk'uko abantu bavuga ko bagenzi banjye twajyaga muri match bamwe bakavuga ngo bakabetinga 600 bakabetinga 1000 akaba ari umuntu uri buze gutsindira 15-20 ariko nge ndavuga ati ni inkero 600 ndi buteganya miliyoni reka wenda nze guhomba muri ubwo buryo ariko ne guhomba ndi umuntu uteganya 15 mpombe ariko nibura mpombe ndi umuntu ushobora kunguka kubona amafaranga nkabona menshi ubutumwa mbagira rero ntabwo ari imitwe nk'uko abantu babivuga ni ibintu umuntu akora nk'uko umuntu yavuga ngo ndanywa fanta buri munsi cyangwa ndajya muri resitora ndya ibiryo ariko nywe n'amata ndenzeho amata bagenzi banjye twajyaga muri match bamwe bakavuga ngo bakabete
rimwe naje no gukina ibihumbi bitandatu sinibampamagara ndumva ndayanze ndabana ngo nzongera kuyikina nkanjye nari umushomeri w'igihe kinini ariko ntabwo natsindira miliyoni ngo nkomeze mu mushomeri birumvikana nitwa Tuyisenge Jean d'Amour nkaba nkomoka mu majyambu amazina yanjye nitwa Tuyikuza Renovate namenye inzozi mu kwezi kwa cumi agenda nkina ku munsi nakinaga amatike atanu rimwe naje no gukina ibihumbi bitandatu sinibampamagara ndumva ndayanze ndavuga ntabwo nzongera kuyikina menya inzozi roto mbere na mbere nabanje kubona aba agenti bagenda mu muhanda bari bambaye amajire bukeye rero naje kuza kubyumva kuri Nani TV One bari kubivuga bambwira ngo kanda akanyenyeri 240 ndabikora ariko nyuma yaho nakumva kuri Radio One nkumva bari kugenda babahamagara ndavuga ati none wanjye wakongera nanjye nkagerageza nkareba nanjye ubwo nkomeza kugenda nkina nkakina atanu rimwe baza kunyohereza mishaje barambwira ngo hari poromosiyo ngo ninkine amatike atanu ngo bampe andi atanu ubwo nibwo nahise kuri 15 nari nakinye amatike atanu bampa andi atanu icumi ubwo ku mugoroba nko mu masaha mbiri nibwo nahise numva telefone nitabye barambwira ngo ni inzozi roto ngo nabashije ngo gutsindira ngo miliyoni numva ndishimye ku munsi wo kuwa gatanu mu gitondo nari nicaye mu rugo iwanjye nabonye mesaje ya igitego roto imbwira ko nshobora nanjye kugerageza amahirwe nkaba natsinda iyo mesaje nibonye ndabigerageza koko ndakina nkina amafaranga 600 wanyongeza indi tike imwe ndabyihora ndavuga ngo buriya ni nka bya bindi bisanzwe mbirekera aho ngaho sinumvaga ko nshobora no gutsinda ndakomeza gahunda zanjye ndibuka nari ndi ku Ruyenzi kuri uwo munsi wo ku wa gatanu mbona telefoni irampamagaye imbwira ko natsindiye miliyoni mo igitego roto uwampamagaye yambwiraga ko ari kuri TV One narabyishimiye byaranejeje cyane kubera ko nta nubwo nari ndi no mu rugo nari ndimo gutaha ndi kuva mu kazi nagiye mfite ibyishimo byinshi cyane mpaka ngeze mu rugo umuntu wa mbere nabwiye ko natsinze ni mama wanjye nkanjye nari umushomeri w'igihe kinini ariko ntabwo natsindira miliyoni ngo nkomeze mu mushomeri birumvikana hari ibyo ngomba ubuzima bugomba guhinduka byanga bikunda kuko naherukaga akazi mu myaka nk'irindwi irangiye urumva uriho miliyoni umuntu muzima utekereza ntabwo ishobora kumfira ubusa byanga bikunda ngomba kugira icyo nyibyaza aya mafaranga ndahita nyakoramo aka bizinesi ndahita nshobozamo nka butike kenshi nahoze nanayifuza ndi kuvuga ati mbonye igishoro nibyo nakora ndumva ari byo nshobora guhita njyamo erega ko byose kose buriya amafaranga 300 cyangwa 600 avuye kuri konti yanjye ntabwo by'ubuzima bwanjye bwahora gukomeza nababwira ko bagerageza birashoboka kandi ibi byashyiriho twebwe abanyarwanda kandi bigomba kugeraho byanga bikunda bizamura nkanjye nagezemo tayari ni mu bantu bamaze guhindura ubuzima kubera imiliyoni.